horaha kisere bita Eranga ejo twari twamugarutseho kabisa uyu mukino w'umukongomani kisere horaho yagiye ku rurwa rwe rwa Instagram oya horaho jewe mu gihe cyose atarazanira umukinnyi mukura yayemereye perezida mukura muhaye gasopo nawe ntiyongeye horaho urabe wumva ni wabyo ubuzima kuvuga muri mukura ruko uguze umwataka wemereye biyatumye bagura indi myanya basigunga ataka umwataka baramutegeza baramubura ikipe ibiya kane ivamo mu cy'amahoro sezishize bategereje umwataka horaho ariko muhamagaye muhamagare ndaramukumbuye cyane kamuvugisha tubwire ubwo nabonye ubutumwa buteye ubwoba urana mukumbuye Axel horaho umwana wiwacu hari akamutunzi mu majyepfo Karenzi se nyamu dushakira afite umwataka ariko yaguriye mukura Karenzi niba dushakira horaho ntabwo muzi uwo mwataka niba dushakira horaho Manjike ntabwo mwibuka uwo mwataka mwataka Axel yizogurira mukura arahari nuko ndaje ngo ushakire ifoto ariko arahari kare tuvugishirize horaho ngiye nimero horaho mfite niyo mu Rwanda iyo akoresha yandika yo muri Amerika abanza tubwire ku butumwa bw'intiye ituye ikinchasa nze ndebe ko mbona uwo mwata ariko tumesuzu mu batara mu badukwikira abashoferi bimuri imizigo hano igikondo hano baparika ni abantu b'abagabo cyane harimo uwitwa Bernard Ruzindana niwe mukanya twarimo dukorana twimura ibintu bimwe na bimwe kugira ngo abafana abanyamukandagira baze kuba bicaye neza barye neza banywe neza bakine biyari neza nabwo nabo bufaransa kandi ntitubibagiwe uyu munsi marakana iraza kuba ari marakana koko ariko ko kantu dushyiramo cyane kandi hari abantu benshi bije na cyane cyane bumvira kuri YouTube iyo harimo undi muziki birabajene okay gutya ariko bikaregeye neza na marakari nataka ndamuvuze rwose ntawe yaguze ntawe yaguze akisenere horaho ndabona yatinye ariko ubutumwa sinabura kutabusoma yagiye ku rubuga rwe rwa Instagram yandika ati abareyo ubutumwa bw'inshuti yanjye ituye ikinchasa impaye murabuvugaho iki yagize ati Eranga ubwo ni inshuti yabimubwiraga Eranga mu by'ukuri IS Vita Club yamuguze muri sezishize iwabo yari yaritwaye neza muri AFC Otoho IS Otoho ariko yageze muri IS Vita byaramunaniye cyane ku buryo umukino ukina mu basatira kamara sezo yose atsinze ibitego bibiri gusa na zero pass decisive nawe urumva ko ntakirimo niyo mpamvu IS Vita iherutse kwirukana abakinnyi 13 bose nawe arimo ikibabaje buriya baba komisiyoneri babagurira ama ekipe yo mu Rwanda abakinnyi bagiye kumutaka we kandi ntakirimo pe gusa ntago mucire hiteka ashobora kuza muri reyo akitwara neza gusa biragoye n'ugusenga cyane ndibuka bazana ifaso ifunga hari umuntu wa Kigali twavuganye mubwira ko mbimubwiraho Karenze ndu muntu kumubwira wende ubwo rahita ukomerezaho avuga ko ati najya kuzanira nk'umukiriya akagura ibintu bya miliyoni ngugomba kujya umuhaga komisiyo Sara umuntu wacuruza tumviye logique abaho ndashimirwa yakoze ndayitanga cyane komisiyo ndayemera urayitanga cyane wakoze nemera ko agomba guhembwa okay none se uyu mukinnyi Eranga kare ko mbona abantu benshi bakomeje kumutindaho bavuga ko ntakirimo hari andi makuru baba mubashije kumumenyaho hari ikintu kimwe abantu bagomba kwemera uriya udafite amafaranga sibyo ahagije ureba izina sibyo cyane kuruta current form ko current form abahenze umuntu uri kuri forme abahenze sibyo ariko wewe ni nabyo nababwiraga no kuri apeli sibyo sezishize baragendaga bakaraga kuvuga batariko iyi profile ya Mbawuma uyu Mbawuma washoboye kuba top scorer muri Nigeria atsinze ibitego 42 muri sezo sibyo nubwo tubona nyuma yo kuhava yagize ibihe bibi
akajya wenda Uzbekistan wa Uzbekistan agatsinda igitego kimwe cyangwa bibiri ntakine akajya muri Algeria ntakine ariko uyu muntu wigeze kuba top scorer wa Nigeria agahamagarwa mu ikipe nkuru yazana akazuka urumva kureba ati binjemo uyu nubwo muri rera adatabanzemo adakina ariko umuntu rera yagiye kwishyura 600 muri Maroc umuntu wabaye kapiteni wa Cameroon cyane uyu muntu yaza hano akagira icyo afashe abonye umwanya akagira ibyo akora ukoreye profile nyizo zigeze kubikora wenda ukabona hagiye hacamo wenda saison mbi iyo saison mbi icyo gufasha ni iki ku muntu udafite ubushobozi icyo gufasha ni uko idropping ibiciro umukinnyi ntabwo aba afite confidence ntabwo aba afite negotiating power kandi nawe yifuza kongera kugaruka kuri top so agira icyo gihe rero cyo kuvuga ngo ariko sinanyura aha ngaha ukumva izina nka Ruvumbu ryakinye mu Bubiligi mu cyiciro cya mbere kuko rivuyeyo rikagira umwaka mubi muri Maroc akagira imvune akabura ikipe akicara muri Congo abantu bakibagirwa ko ari Ruvumbu wahekaga ikipe y'igihugu ya Congo ko ari Ruvumbu washoboye gukina muri Saint-Gilloise yo mu Bubiligi mu cyiciro cya mbere no muri za Côte d'Ivoire ya kibukazi umuntu yaza yakwishajara hano mu Rwanda ugahita ubona urwego rwe ruri hejuru cyane y'ubwo bandi kandi abavuye byari hasi kandi yari amaze imyaka 2-3 ari hasi umuntu nka Saido ntabwo mujye kuri Saido Yanga cyangwa Simba zari kumugura Saido nyawe wo muri ka mu Bufaransa mu cyiciro cya mbere yahembwaga 50,000 ku kwezi sibyo ntabwo Saido yo adacamo seze 2-3 zirakora ne branche ntabwo Yanga yari kumuzana ubwo turaza no kubigenderana na ugize urumva kuri Saido na uri kuvugwa mu nzove yego muri transfer rumors muri Rayon Sports ari kuvuga ko bose bashobora kwijajara simbyibaza igiciro ariho darahenze rika Saido ni umuntu ufite ubushobozi bwo kwicara adahembwa akabaho ni umukire wagezeyo ntabwo azakorera igihumbi cyangwa cy'atanu kandi rero se yabimuhemba byibuze bitatu bakwijejera ntabyo babona kandi umukinnyi uvuye muri Simba aba ashobora kujya muri Singida cyangwa muri ikipe zo muri Tanzania zamuha bitanu se umubwira ute ko yaza mu nzove guhe ngo igihumbi cyangwa cy'atanu ubwo biba ari transfer itakunda so icyo navuga rero nicyo ni iyo kesi ya Basaido uvuye mu cyiciro cya mbere Simba Yanga ntifite ubushobozi bwo kunegosiya umukinnyi uvuye mu cyiciro cya mbere mu Bufaransa ariko kubera ko agize imyaka 3 adakina ari mu mvune ikipe zikamwirukana agasubira iwabo icyo gihe uba ufite ubushobozi bwo kumunegosiya ukamuzana nibyo rero nkubwira uriya mukinnyi Elanga wa Rayon Sports wo muri Vita rero ntifite ubushobozi bwo kumugura ari muri Vita imukeneye ntabwo ubwo bushobozi ibufite ariko ikigo rero bavuga ati ariko uyu muntu wigeze guhamagarwa mu ikipe y'igihugu ya Congo wagize ibintu byiza muri AS Otto muri Champions League kugeraho Vin Club Vita imura ibengutse ikamuzana ubu ntiyaba yaragize saison mbi kubera kubura umwanya wo kubanzamo kubera ko yasanze abamurusha kubera ko yagize imvune hari fagiteri nyinshi zishobora gutuma umukinnyi adoropinga sibyo ibiciro ariko wenda tara ihari kalite irimo sibyo gusa icyo bisaba ni ikintu umwanya kugira ngo ashitire ya mpano ye ntabwo aze ngo ahite apafominga kuri expectations abantu baba bafite ariko araza agahabwa umwanya agahabwa confidence nk'uko Ruvumbu byagenze Ruvumbu yaje hano afite inda muri ya sezoro ya 7 ukabona tushe arayifite covid assist arazitanga nuko amapasi yagasugira buriya niwe yirukanije sugira muri reyo yari avuye muri Angola yarafite muri Congo yatsinzwe test ahantu hose zanuza zamwirukanye za Vin Club za Motema Pembe yananiwe test aza hano agakinira mu kazone gatoya ariko umupira wamugeraho sugira akawumushyira ku kirenge cyane kubera iki ya mpano irimo ya tara irimo imvune yamusubije inyuma ariko tara irahari so n'uyu rero nimufata muri iyo kadire niba ashoboye kujya muri kugurwa na Vin Club akazi Vin Club yakurekuye
Rayon Sports ni ikipe iri ideal kuri we yamubyaza kuza kuzura forme ze ikaba yasubira aho yahoze wa nk'umukinnyi cyane nshi urumva so nje nibifata muri yo sens yo kuba ko Rayon Sports yishimye aho yishyikira okay harandi makuru yabyukiye kuri imihanda bwana munomira regis umwitwa Haruna Niyonzima bakambanze mvuga kuri icyo kintu cya Elanga okay giri Haruna Niyonzima uramuvuga mu kandi enda waje muvugeho na icyo nshaka kumukubazaho ubwo banze uvuge kuri Elanga ndahita mukubazaho Elanga rero jewe rwose ntabwo navuga ko Rayon Sports yaguze nabi kuko nyirabugenge n'ubugenge bwayo imwe mu mpamvu nka APR igomba kuba maso kwiza transfer igomba irimo gukora cyane harimo kugendera kuri ziza Rayon iri gukora nazo kuko uyu munsi hari nk'ikintu cy'umunzani watekereza uti kuki APR yaguze umukinnyi miliyoni nka 200 Rayon yaguze umukinnyi bigoye ukurikiza itangazamakuru ryo muri Ghana icyo bavuga bisa nkaho bari ku rwego rumwe muri Senegal ushobora kubona murusha kuko undi ngo ni na kapiteni turamutse tugendeye kuri iki kintu ntitugendere kuri kuba kuri ranking bakoze se zishize ariko ubu yamuguze miliyoni ndumva ni 20 23 niyo mpamvu rero umuntu we ashobora kwishimaho yisanga nta nubwo Rayon Sports igomba kugura nkuko APR yaguze icyo twagiye tunenga Rayon no kutagura ahubwo ikazana bo buntu siko bimeze ariko n'uyu ni ubuntu n'ubuntu se kuko yaramwirukanye Vita Club Vita Club arimo 13 Vita Club yasezeye ariko rero bakamusezerera abakinnyi babazayirwa mu mateka ya Rayon bari hafi ya bose bagiye bayibera abahanga usibye ifunga ifaso ifaso ntabwo yahakinnye yanagiye batarana amasezerano bamuhaye ngo uyu munani bamuhakinnye ntabwo twize tumuna byamunaniye bishoboka kuba ari umuhanga hawa bimenya kuko aho yagiye byari yarabikoze na mbere yaho kandi yari yarakinnye bivuga ngo muri Rayon ntabwo yahakinnye aho noneho navugaga ngo uyu nk'umuwinga uje gutanga akazi warakinnye muri Vita Club ni yatsinda ibyo bitego bitatu bavuga ni bibiri ngo ni bibiri bibiri nyine bibiri rero ntabwo ari bice cyane ku muntu muri ya champion ya Congo ibirimo za Maniema na Zande kandi iraturenze tuyikwakira za Aigle de Congo zikomeye cyane yatangiye tubwira ko Kongo ayifata nka za Nigeria na za Ghana yo tubigiye mu mupira muri Tala muri Tala bura Kongo Brazzaville nubwo ari uwo muri Kongo Brazzaville ariko mufate nk'umukongore nawe hari ukuntu babe bajya guhuza imico n'ibintu byinshi banatura Kongo Brazza na Kongo Kinshasa yo noneho bibaye ngombwa ko umwe akaba ari nko mu Brazzaville wane ariko babyita undi ari umukino biba bijya kumera nk'uko bavuga mu Nyarwanda wenda w'inemba na kagace ko mu Burundi babaturanye bavugana byose basangira byose umuco n'umwe ibintu byose ni kimwe umupira rero yabahuza igihe singiye kumujija noneho n'umwe mu bakinnyi nagirira icyizere abo no muri West Africa n'abonye kunze kugora no muri Afrika yo hagati yo baje ari ntaho baturutse ntibatakinaga baraza bagafropinga kenshi umpamvu bona flop yagize flop nyinshi niho zakomokaga zitakinaga z'abantu bakinnyi baje muri returo mbwira umukinnyi nta mukigiye kuva namenya Rayon Sports nta mukinnyi ndabona wo muzahirwa waje bikanga muri Rayon aricyo ari uyo ajemo nta wenzi anahari yaba kwijanisha yaba ntacyo avuze aricyo tuvuga hari percentage idafite igisobanuro cyane je nuko mu matora ejo bundi hari ukuntu umuntu abona amajwi ariko kuri percentage ntabare nuko butagira nka rimwe ukumva n'igice kimwe wenda ukumva amajwi yawe ntagize n'inota rimwe ku ijana ubwo regis yarabikomojeho neza Miss Samira urabyumva gute Rayon Sports yishimye aho yishyikira uri Paul na regis na Karenzi cyangwa rukundo byumva oya ntabwo njya kure yabo cyane kuko hari igihe umukinnyi ashobora nk'uko Karenzi yabigarutseho hari igihe umukinnyi ashobora kuba ari mu ikipe erika ntabona uwo mwanya atari uko ari n'umuswa ariko kubera ko nta mwanya uhari kugira ngo nabyumve cyane nk'urugero reba nk'uyu kugira ngo byumve neza n'abakinnyi bangahe bari hano muri shampiyona y'u Rwanda yose ikubiye hamwe uko yari imeze se zishize bakwisanga muri Vita Club yakwemerera ko bayibamo kubw'amasezerano wenda ikazabirukana ni bake bakomangaye urumva reka namuze ati nk'urugero reba nka Dani uyu Dani araperi ariko akajya muri Gasogi Dani ntago ari umuswa ariko yaje muri aperi abura umwanya areje ntagaruko yari umuswa rero hagiye umukinnyi aba afite ekipe
ariko ntabona umwanya wo kuba yakina ariko atari umuswa ariko ikipe ya murekura uyu munsi uyu mutaramu yo kuri gatatu wagiye mu kuba police Christian mwumvise ngo appel ya Christian Christian kuko ndiko niko byagenze yaramurekuye yaramwirukanye mese nabaswa nago yabirukuye basoje amasezerano ari titre mi national yarabuze no mwicaza nta mutoza no murazanga mwicaza hanaho hano natekereje ndavuga nti appel uburyo ikuzemo n'uburyo rekure bakinye hari ibintu bitumvikana kuko nubugiye muri Champions League ya Afrika ukaba ufite kuri gatatu koro dukunda kugira imvune n'umwe mutamu kumubona ko kunda kurangwa n'imvune n'umuhangaye ariko uje uvunika cyane akaba nta muntu afite bakubana umutera ubwoba avuga ngo azanyicaza Christian we birakomeye we urumva se atari kibazo nakire umuntu umushiraho pressure nta pressure imugeho ariko ubundi hari akoyabaga meze yabagaba aziko Christian na Christian ubwo niko yabaga bizi ariko ubu nta competition afite nayo mborenga yabaga hari kuri kabiri uyu munsi abahaje kugeza akanya tuvugana bose bateranije ntibavamo mborenga ugufashije Gilbert ugafata yego rwose wenda bazava mu mborenga bakuze mu gihe kizaza ariko aka kanya ntawava mu mborenga cyane ko no mu gihe mborenga yarahari ntawamwicazaga muri gusa hari umudefenseri bazanye wenda uzafatanye ariko impande za nyamukandagira zivulnerable kuko umwavunitse haba ikibazo abaguhengeka kandi uzajya mu matsinda ushaka amatsinda ugomba kuvuga ufite umuntu n'umukeba we batagombye kubona avugana no muzima busanzwe kubera iki kubera ko abona ashaka kumukura ku mugati kuko aba hariho competition rero ndumva eranganaga ari umukinnyi mubireje rero sprisha kumuzana yagirana i Kigali agakina agakina neza nyine bitandukanye wenda kuko umuntu wahaye atsinda ya message kuri kuri umukinnyi ataruko ari umuswa ahubwo ari umwanya cyangwa se ukabona da progressa ku rwego washakaga nubyo byashoboka avuga ati Eranga ni umukinnyi uzamo gato ntivuze ko atsinze bibiri hadi bibiri ntase bira twabonye muri zira highlights byaturutse hehe bishobora kuba ari zira highlights nyine twabonye cyangwa za Togo ya ariko yakufashaga muri championnat yacu yakora yakina umupira ubwo ikirimo nuko Rayon Sports uburyo iri kwiyubakamo jewe Rayon Sports ikintu nyakaganya ntaremera nuko itarazana umwataka w'igisimba ane Rica Ako mwataka w'igisimba kugira ngo biroroshye reje abataka ku mwataka aho ko bari mu biganiro na Chabarara uko wabigenza kose ubwo Chabarara iyo turaza kwigeraho breaking turayigeraho turayigeraho muri reyo Chabarara biri turayigeraho ariko noneho mwemuretse sema namara kufata ikipe nacyo kintu Chabarara cyatumye ahita sinya muri mukuru gore amaze kumva ategiyumvise ko Shema ashobora kuba atara agenda complete none niyumva ko yasenye byageze gutya arabakinyi benshi turubone ba ukomeye turaza kubigeraho turaza kubigeraho indi nkuru yabyutse mu mihanda ya Kigali yerekeza mu Nzove hari umukinyi witwa Haruna Niyonzima kapiteni w'ikipe y'igihugu bavuga ko ari ibihe byose Sam Karenzi ari kuvugwa muri Rayon Sports Haruna hari iki kirimo ubona ko yaza gafasha Rayon Sports ibihe byose mu kipe y'igihugu se ni aba mwita kapiteni w'ibihe byose kapiteni w'ibihe byose mu Mavubi zerekanya ni Desire oye aya ngiye karakeza navuga ibihe byose ariko karakeza nano babirwanira top scorer mu gihe ter top scorer kapiteni oya ni niwe nabyo nta kibazo ijambo ni ryo Sam Karenzi Haruna Niyonzima wabidutaho ari Olivier ari Mbonabucya ubwo wese yagira uruhande afata mu Mbonabucya impamvu na mugeranye na Olivier yakinye igihe gitope matches za Mbonabucya wazibara ku mezi ariko igihe cyari gikeneye kuko nicyo gihe twatwayemo komesa na Sekafa tujya no mu gikombe cy'Afrika cy'ibihugu gusa barabataramu abo ngabona n'urundi rwego tunabavuze bavuze Karekezi Olivier ukavuga Gatete ukavuga Mbonabucya hari ukuntu bitera nka nostalgie ahubwo wumva ubabaye kuko utari kubona abasimbura babo banyabo ubwo twari dukomeje kuri Haruna Niyonzima Haruna yabaye kapiteni igihe kirekire nibyo yego yabaye igihe kirekire kugira umusaruro ntabwo bamugira n'abakarekeza ari mu bantu bambaye kapiteni igihe kirekire mu kipe y'igihugu y'u Rwanda yatinze mu kipe y'igihugu yagiye ahamagarwa afite ashaka kuba ari mu bantu bafite caps nyinshi mu kipe y'igihugu ashaka kuba arusha abantu ko arengeje caps ijana n'eshatu ijana n'eshatu n'ibintu bikomeye kandi Olivier Ferwa amuha umwambaro wa sande w'ijana kabiri ni byo ni ijana gatanu reje uyu mupatro rero Karenzi ijana gatanu kandi urumva Haruna byibuze mu hatse y'iyo mikino ashobora kuba yarayikinye ari kapiteni
ubwo nkarishisa araza kumfasha uyu mupatro wavukiye Gisenyi Wikipedia yacu duha afite imyaka 34 afite 34 niko Wikipedia itubwira yakimwe kipe nka Intenser Rayon Sport APR FC Young Africans Simba ES Kigali asubira muri Yanga abayekinaga muri Town aravuga muri Rayon Sport Sam Karenzi ari cyo Haruna yabona yafasha Rayon Sport Haruna rero kuza muri Rayon kuko yibuke ko Haruna ajya gukina nka ku mwanya umwe na Kevin kandi bisa nkaho ko kadiweri gahari kena Kevin hani giye Kevin yigeze gukora interview avuga ngo birabaza kwicazwa no muntu utakurusha umupira avuga Haruna nenze cyane niwe shaka ko bafite imakano kagapinga yego none se Kevin yipima kuri Haruna yipimagaho oya yashimagaho Oya oya oya. Kwiyumva kwe. Oya nanone Kevin. Kevin ndamwemera. Haruna se ko narize n'ijana n'itanu by the way. Ni wo munyarwanda. Ushoboye gusohoka hano. Akajya mu kindi gihugu. Akemeza. Agashyiraho kashe. Akanatinda. Ajya agenda agaruka. Yanga abanyamakuru baba bamwise fundi wa soka. Si pari hazard. Nuko yabakosoye. Tujye twemere. Nareka Kevin akigendera. Za miliyoni 40 zikaba zatangwa hano ahubwo sere mwana w'ikipe ubu nimba ako kare birashoboka ubu nimba eje ubu nimba ikipe Rayon Sport atangiye kurura kuri Haruna bishoboka ko wenda Kevin ashobora kutaza kumva arazajya hanze ashobora kuyabonye ikipe nimba batangiye gutekereza kuri Haruna kuko ntabwo mbona bazana Kevin na Haruna akaba araho Haruna adaxi nzi ko uretse gutoreje ijambo ni sanu kujya tukubwira ibintu amakuru ibyo nkubwira Haruna se kujya gukinira adaxi ndabizi bihagaze cyane entraineri nawe joye cyane yungirije Haruna bashatse migi basanga migi yagiye muri muhazi bavuga kuri Haruna se aba yaravuye uzabaze wa mutaro niba yitwa fisi wa mutoza wa wavize uruhari no uyu wa yitwa ako Haruna deja afite na badge afite kuko tubareza yarabafite lisansi niba ari se bavuga ngo yabo kuko bashakaga umuntu waba entraineur jwe n'impamvu bashatse batekereje kuri Okwi ngo bashaka izina rinini bagatekereza kuri Haruna ndetse undi baratekejeho ninde ariko nibano nashaka Tuyisenge bavuga niba bigishoboka ko yaba entraineur jwe cyarimwe ko bangishije inama bavuga ko Tuyisenge asigaye aba hanze menya ariko bina meze ndo ya Tuyisenge arahari arahari kuko yari no duciro yakinye arahari ariko yanyihanganira aragenda akagaruka ariko ariko waragenda akagira aracya gutera se oya nashaka kumubaza muri format ya entraineur ariko kuzizina akabara kuzizina akabaye umutoza wungirije anakina reka ngo muri YouTube ariko harimo indirimbo harimo handirimbo irimo niba yikuyemo kandi irimo urumva nyamuneka handirimbo irimo kuko abantu badukurikira bari muri kuteri bari nko mu kazi atandukanye niba kabara kandirimbo gato yakarabangirije hari indirimbo sirimo ubu ntari maze igihe rwose nk'iminota 15 handirimbo irimo ubwo ashaka ko yabyumva wari ari bwa agezaho yari irimo ahubwo ariko twumva twa dukomoje kuri Haruna kare analysis kuri Haruna muri Rayon Sport ubona rumwe yaza gafatanya na Kevin bakubaka Rayon Sport ikomeye Haruna gufatanya na Kevin byo nibindi simbibona kuko na police biri mu kibazo ifite byo kugira abakinyi bumva ko bazi umupira benshi mu kibuga byica imikinire byica tactique ni kuvuga ngo uzabirebe police ikibazo ifite umuntu wese ufite umupira uzabona muhagira aza kuba umwaka aza kuba umusaba sibyo hanyuma naza kuba umusaba uzabona na Abedi aje kuwusaba kuko bose bariyumva barumva ko bazi umupira uwumpe jyewe buri wese arashaka kuwukoresha icyo ashaka jyewe njye ndamenya ibyo mukoresha ibyo rero tactical byica imikinire y'ikipe niba ufite abantu babiri bose bumva ko umupira wose bagomba kuwukoraho biragorana ntabwo rero washyira Haruna na Kevin mu kibuga kimwe kuko bose ni abantu bumva ko mpereza baro ibintu byose nigira ubu bikore mu kibuga Haruna niko akina Haruna bashaka baro yime mwereke Kevin azambara igitambaro cya kapiteni Haruna ari mu kibuga bari yagitinyuka ese yakire kurahubwo ubwo ni ibintu bibiri hari kugishoboka reje ashobora kucyambara bagakina na hari wenda Haruna yaje byashoboka Haruna rero yaba na murumuna we ni abantu ubundi mu by'ukuri bakwiye gukina mu ikipe y'abafana ni abantu ba spectacle sibyo ni abantu bazi kuryoshya imikinire yabo bazi bashobora guhagurutsa abafana bashobora kubashimisha uzi ko Haruna no muri AS Kigali yahagurutsaga abafana itagira kubera ukuntu ahagarara mu rwego rwo kubona kwifotoreza ku rwego rwe Haruna umunenga muri nasiyonali nkabugira na statistike ntanga ariko kuri urwo rwa Kerebe Haruna afite byinshi amazi ni motivator ni ibintu byose uzi bishoboka
hani byo no adakina anahana habera abamutsahuza n'umutoza umutoza kuko abatoza nabo ubusanga atoza abantu nabo bamurenze bazanye umutoza buri muzima muri re yarimo bakumvikana yaje mujyana n'ubutumwa hari ubutumwa yajyana kuko arantu yanyuze bituma gira ubunararibonye icyo ndikumva nuko harimo ari umukinyi mwiza kandi ugifite byinshi yatanga ku rwego rwa club ahubwo icyo mutari guzaho ngo nibizana gutungura Fabrice agarutse ukabona arunasubiye muri AS Kigali none sugo ntibakwicaza ikipe yaje kabiri bamugurisha kandi bamugurisha amafaranga menshi ubwo ntibakwicaza Kevin ndavuga ubuyobozi bwa Rayon Sports bukamubwira kuri signing ya Haruna bakamubwira akagomba gutuza bagafa n'umupeto kiri mutoya ahubwo se kibazo gihe sinibaza ko Rayon Sports ya gura Haruna iyo transfer nayo ntuyemera kubaza Ricari ubundi cyo kwibaza ikipe Rayon Sports ko kwishaka Haruna yamukenera ukurikije wenda abantu bafite na analyse numvise mufite yamukenera kuko namubwaga ko ari umukinyi ufite byose yatanga ariko atene mu kibuga no hanze y'ikibuga yoreye ko kikeneye Haruna ukurikije wenda n'abakinyi imaze kugura iramukeneye iramukeneye kandi analyse yanyu muri kuvuga mwese ko imukeneye mwese muri kuvuga ko imukeneye ahubwo ikibazo cy'uko atahuza na Kevin waba musimbuza Kevin arabamuza na Kevin ariko kugira Haruna koko yabakeneye ni yo Rayon Sports kandi Kevin aracyari muto ari byinshi yapa ntibitekwa mu nkono imwe n'umugani twasanzeho okay twashimira afatanya bikorwa rero tukaza tujya kumwataka unawe uri kuvuga muri Rayon Sports afatanya bikorwa turabashimira cyane harimo abitwa Twyford baje bahindura byose ngo binzu igera muri finissage bakayitaka bakayubaka bakayinoza ukabona rwose ibintu ni barabara cyane afite ibirahuri byubakishwa amakaro yo ku nkuta yo hanayo hasi bakagira amakaro ya mbere muri East Africa ndetse no mu Bushinwa yitwa Twyford nyine hano mu Rwanda Twyford hagaruye no bitwa Martin Hardware Limited cyane bakora mu nganda hari imasoro bafite uruganda rungana n'umusozi ariko afite n'andi mashami eh hari kwa rwahama umukuru ganda gacurika na hari kwa gakire mu kanya ndamu kirakerekezo ku gisozi bameze neza rwose afite n'uruganda ruvugurura amapine amapine yashaje wajyana muri Twyford yarashizeho ntano akigira ntaki ewa na wanyerera ukikubita hasi ariko bakayakora bakanyuza mu ruganda akagaruka ari amapine mashya Twyford muhamagara 0789 94 3 0 3 tukakumwe n'amazi yitwa Kameli n'amazi aryoshye tu ntakubwiye ngo uzana amazi washyiwe oya kandi ari kuza ari kuza sinzi niko kwi munsi agomba kuba ari hano rwose turasohoka muri studio rwose yamaze kuba amazi rero ntahenda kandi ayunguruye inshuro 12 niyo amazi ayunguruye cyane hano mu Rwanda inshuro 12 ni nyinshi pe ku bantu bizi icyo bita distillation cyane kuyungurura nakandi namazi meza amazi ahendutse nase 300 ku gacupa ku gacupa gatoya icupa rya litiro n'igice isengisa icyabiri ku jerikani y'amacupa 30 ukaba uyafite mu rugo anasa neza pe ufite alimentation ufite supermarket ufite nimero zabo abantu bayarangura cyangwa iwawe ni hamagariza nimero ushaka amazi meza cyane ya Kamelde ni 0 7 84 84 97 97 hamwe na Radiant yacu isezerano ni isezerano n'abantu benshi bamaze kuyiyoboka umuntu wese wahuye n'ikibazo cya Minerivari bimumere nabi umwana kwiga ari intambara bamusohora mu ishuri cyangwa muri bisi zino ziba zijyana abanyeshuri ku ishuri cyangwa umu private umutwara yabyanze nuko atari aramenye Radiant yacu kuko ushyiramo amafaranga ugenda usavinga uba wumva ari make bati bitatu ushyiramo buri munsi ukagira ngo ni make ariko muri amezi atatu ahwanye wenda na vacances cyangwa n'igihembwe aba yamaze kugera mu 300 na kuko ni 270 yikuba cyane kane kwijana ntawe ubyifuza ariko se uramutse ugize ikibazo muganga akavuga ko ufite ubumuga wagize ubumuga uzi ko bitaho guhaya andi watangaga wizigamira niba ari bitatu bakakuba inshuro 1,300,000 kugira ngo zikusayidire n'ayandi yawe kandi bakayaguha nabataramu cyane mujye muhamagara 18 10 ku bindi bisobanuro bayita Radiant yacu isezerano ni isezerano kabisa hamwe na Forte Bet uyu munsi singida na APR ntabwo mugira icyo mutangamo njyewe nagura APR
Pewayihaye kane. Ikipe uzi ufana cyangwa uya nk'ikipe ngifana police ariko nk'ikipe rwose yasohokeye. Ni cyifuzo se? Ni cyifuzo. Ugiye ku betting ibyifuzo. Wasi ni byifuzo. Kuko ari umuntu bashya. Ndese ngarukana na Arsenal. Abari bya agura gasana. Na Karenzi agufasha. Ubu koko ndiri bunatsinde. Ubu kare ubu koko ape ni ikipe gukwirwa kane akenye na Singida. Big Stars. Bayikubiye kane. Kane. Ngizukuri. Kane. Ariko Singida irakomeye kurusha ape. Kuryo ikubira kane. Umukino weruka Singida watsinze. Barahuye harya. Hari muri mapinduzi. Yaratsi baragi Singida atsinze ape. Si kimwe kubusa bayitsinze harya. Singida yarabatsinze. Yarakirimo yi Singida. Yarimo ni kimwe ahubwo. Eh. Yani bwo yes. Ntago ayikubira kane. Ape yazanye barampe. Ape fite ba Saudi. Bari asuzi ko bakina. Bagiye kumara iki? Tarari tozana rimwe. Ariko bakinnyi. Bazakina rya. Eh? Usha gusanga umutoza afashe ino lineup y'India yakoresheje kuri kuri bari yagarura kwisinga. Nyamara turaza kubigarukaho nitugera kuri APR. Hato batazatangira championa akavuga ngo ntibiteguranye nabandi igihe cyo gukina niki? Oya umutoza ashaka kuba. Ibyo byose wabikosora mu mikino muri pre-season. Arashaka kuza gukoresha abakinnyi yakoresheje ku mukino wa Fourth. Oya ibintu byose ubikosora muri pre-season. Pre-season yabo ni Sekafa Kagameka. Abakinnyi niho bafatirira irange bakazaza mu mukino. Yatsinze 3-1. Eh tetre 3-1. Mukandagira ko musigomba kwiyumura kandi nawe Patrick Osems wavuye muri Hesero Putan yashakaga oya na pe mujya kandi ape nawe yaramushakaga oya pe yari giye kumuzana ni kaburi ya buri byango birangira bifeye okay ubwo aho ni muri Forte Bet abaza gukandaho kabisa baraza kubabona mu mukino wa Peri na Gida Big Stars amafunguro bajye gukora commande bajye kuruhukira baryama bafata icumbi muri Esperanza. Esperanza Motel kabisa. Hari coffee shop nziza cyane. Ngiye turibona Esperanza Coffee. Abantu baganira bameze neza cyane aho nasirimutse kabisa hajyanye n'igihe. Hari akayaga kabagahuha kavuye harya kwirebera mu ishyamba. Umugi ureba hakurya usa nkaho ari wowe uyoboye. Esperanza na hambere hakanikurikira. Ukeneye gukora commande cyane cyane nk'abantu babakeneye ko ha commande menshi bavuga ati turi abantu dufite picnic hanaha dufite ubutuve mu murenge dufite ubukwe igiki n'iki nubwo amagara 0-8-3-5-1 7-1-1 nabagabo cyane okay Esperanza Motel okay ubwo abo nabafatanye bikorwa tugenda dukomeza tunabashimira twe tukiri mu nzove mubataka mwe mwabikomojeho Karenze yabikomoje avuga ko kubona umwataka ubu muri iki gihe ari ikintu gihenze Singida twabonye niyo bari buhure n'uyu niyo bari buhure bonjour Singida muri Tanzania n'ebyiri iri bukine na APR ndakeka atariyo bahuye muri mapinduzi iyo ni hefu si hefu se yahinduye ari yahinduye izina nimbarira ihefu ni hefu ya Singida kinyemo abantu ze barushesha ngoga nyamara Singida ari Singida Black Stars hari na Singida nimbari mountain nimbari fountain gate nebyiri ibyo aribyo byose iyi bari bukine niba ariyo ya Osems irakomeye iyo ni ya Osems ni ya Osems Black Stars Singida Black Stars. Ubwo twari dukomojeho ku mwataka bari kuvuga muri Rayon Sports. Hari kuvugwayo umupapa w'umurundi Hussein Shaban Chabarara yavutse ku itariki 26 ukwezi kwa 1993 afite imyaka 33 yaciye mu kipe nka Flambeau de l'Ouest yaciye mu kipe nka Vitaro Amagaju yikojeje muri Rayon Sports 2018 yaciye muri Baroka Swallows mu gihugu cya South Africa yaciye mu Ethiopian Coffee yaciye mu kipe ya Bugesera yakiniraga AS Kigali uyu ni umwataka mwiza reje Rayon Sports iramutse mubonye cyo yabafasha Chaparano mwataka mwiza yabafasha cyane kanamenyereye championa yacu umwe mu bakinnyi baba pro nahuye nabo Shaban njyewe niboneye n'amaso yanjye Shaban Chabarara n'ibindi bindi abantu badatekereza ku gihe bamaze bamubona ni umusaza byo afite imyaka ariko Chabarara aracyafite igihe cyo gukina aracyafite ibitego mu maguru kubera ko Chabarara agira discipline ntagereranwa rwose ni umugabo ufite impano ni umugabo ufite discipline kandi atari discipline ishingiye ku mpamvu iyo ari yo yose ubona iri karemano nyine wa muntu ushobora gukina mu kipe nka Bugesera sibyo ntoya mu by'ukuri kuri we
kandi akita ariko ukabona ni ufite low profile kurusha abandi. Chabarara yaje muri Bugesera irimo abantu bitwa ba Kibengo bari bahari sibyo ba Jim Jimmy Mbaraga ba Mustafa ba icyo gihe tuguza abakinnyi benshi bafite amazina pe ariko Chabarara ukabona rwose ni umuntu uciye bugufi ni umuntu witonze cyangwa ndi ngo sinahembwe cyangwa ndi ngo byagenze bitya Chabarara ni wa wundi aguma ari wa wundi ahozaho ahozaho cyane ko n'umukinnyi ubona ko adakunda kuvuga hanze y'ikibuga kareka ntiwamubona cyane afite umugore we n'abana ni umuntu utuza cyane wibereye mu nzu ye bamwe ajya ku myitozo ukubona Medi Kagere burya afite ibintu byinshi asangiye na Chabarara so Kagere nawe so ibyo byose ibyaba byose burya imyaka ni ikintu gikomeye cyane ku mukinnyi wa umuhanga wagira ute ariko araho imyaka igereka kuganza urumva bikakunanira pe kandi umupira waruwuzi ariko umubiri imbaraga z'umubiri zikananirwa kamera nyine nka yantare nababwiye ibyo rero numenye igihe bizabera numenye igihe bizakuberaho sibyo cyane ariko igihe kiba kizagera Cristiano Ronaldo agize imyaka 40 agikina ariko iyo umurebye ubona atari wa wundi wo muri maniyo sibyo ntago ari we wari 2007 warahanyanyaza kubera discipline nawe ariko bigera ukabona nyine byanze umubiri uranga Messi wa 2008 2009 2012 siwe Messi tubona uyu munsi kwamba kamba mu Bufaransa muri mu ikipe y'igihugu imyaka ni mibi cyane ku kijyanye na football so Chabarara ntituzi igihe aza droppingira kuko yagiye aza abantu bavuga ko ashaje ndibuka neza bava muri Ethiopia n'umugoro muri Bugesera muri Ethiopian Coffee niho yaravuye yes tumugoro muri Bugesera nubwo byahuhiswaga bikanatuvuna kumubona ariko amakipe yose yavuga ngo aha ni umusaza ntakirimo nta umugara ni umusaza ni umusaza Chabarara n'ubu aracyari umusaza ariko buri sezo ntiyabura muri babiri batatu afite ibitego byinshi urumva so igitego niyo definisiyo y'umupira umuntu gutsindira igitego ntacyo wamunganya n'igisobanuro cy'umwatakanye cyatangaza so jyewe nibaza ko arakuze nibyo ntituzi igihe bizangira ariko nibaza ko wenda kuri rero yakabaye itekereza izindi opsiyo zindi zifite imbaraga zikiri ntoya zigishobora kugira ariko rero mu bushobozi buke bwabo nanone buryo wabikoze aba yarabikoze wamubetinga wa kurusha kubetinga ku muntu utazi bye none sukare ubureyo ntiyaba ishaka gukemura ikibazo cyose bati byibuze tugura abakinnyi tuzi baza kuduha umusaruro dusanzwe tubona imikombe ibiri bikinirwa n'icyamahoro n'icya shampiyona dushaka icyo dukandiraho aho kujya kuzana umwana ukuvuga ngo mu myaka itatu buriya politiki ya Jean Fidèle nubwo abantu bagiye nabyemeranya nabo ngo arubaka ikipe burya kenshi yagiye akora icyo nakwita nka quick fix ngo igisubizo kihuse igisubizo cyamufasha ako kanya kihuse imbere y'abareyo cyamukura navuga nko mukangaratete arimo ariko ntiyago yigeze yubaka ikipe by'igihe kirambye ngo uvuge ngo wenda abakinnyi bafite uburyo wabona mu myaka itatu burya Juvenal nabo bamurega uzabireba usanga bafite imyaka itatu yabasinyishaga imyaka itatu urumva abakinnyi bose basinyishaga imyaka itatu ariko Jean Fidèle uzabirebe we ashaka igisubizo cyose kandi nta yindi mpamvu ibitera ku rundi ruhande nkamwumva n'ubushobozi presha iba ihari ariko noneho ugashaka kuyivamo kandi nta bushobozi ufite bigatuma uvuga uti ok Chabarara wabaye top scorer mu Rwanda
ni shushuwa barayo haribyo baziranyeho nabarayo kame musu umuntu batera mabuye kandi ku myaka ye nubundi sindi umusinyisha imyaka 2 yakaze niyo yansinyira amezi 6 cyangwa umwaka aze agire sizishize afite bitego bingahe sizishize ibirindwi yaje muri returu ariko nzika ari umuntu watsinze bitego byinshi muri returu kandi byari bigoye ubuzima bwari bugoye muri Kigali yaje ashido Kigali faza rirangiye ashido Kigali ku mwanya 15 n'umukinyi wayifashije arayitsindira rimanukana basoje ku mwanya wa 6 batara kuri buri muri match rwose yarayifashije cyane muri match yatsindaga igitego hari cyo mu komozo horeje kuri Chabalala kuri signing agiye muri Rayon Sports urabyumva gute kandi mukura yarankubwira ko yavuganye nawe mukura we ntubyemera uvuga ko yasajya muri mukura aka bakinyi bose bavuganye na mukura do update rero kuri mukura na Chabalala mukura yishe umuzungu ariko mwavuganye n'ubuyobozi n'ubuvugizi bwa mukura mukumva ko babihakanira Chabalala muramushaka turashaka kuba batwaye kapiteni ni atite umuntu kapiteni muramusimbuza mu Kongo cya Robert Kapiteni muramusimbuza nde ngira imana abantu benshi bakina umupira ngira imana yaradukinye turanabimushimira cyane ari kapiteni wanyu ariko yarakecuyeho yarashasha ahubwo hamagaje asinyishira agire Said ndavuga ntuyu niwe koko oya ari kirasi Said yakiraga mu MSCP Burundi yarakinaga iyo mu Burundi nyene bwa kinaga yikize MSCP yakinaga neza igeze no kuza mu ikipe y'icyumweru rwose ikareka coach Marisa za mukore we ntaga mukore kandi yakinaga oya arongera mugarure wenda yashobora kuba mu kiyakinaga ariko se iragiye Said yinyamwonye ndumwe ariko yakinaga abantu badukurikira papa utamusi si mumvugana mubaze mu bantu bakinaga mu Burundi ni champion rayizi Ariko Marisa ni umutoza abatoza burundu yavuye muri Rutsiro yatangiye kwitega reka mubwize ukuri harimo injaburo amagaju yitonde ibintu rero ko zinose zishize atazagwa mu mutego akamanuka akarwanira kutamanuka ni ukuri pe nisa Marisa ubu yamwibeshyaho batakaje umunyezamu wari watwemeje batakaje umukinnyi nimero 10 wari watwemeje nta basimbura babo turabona Banya bazanye bakongomana ariko abakinyi bazanyemo bacye babasimbura barabazanye bazana n'umuzamu wa kabiri wavuye muri Mukura okay crema njye ikindi kintu mvuga kuri Chabalala ari kare akugira Rayon Sports yongera ikore yongera ikore ikosa yakoze umwaka ushize ijye kuzana nka bagomisi batari bazi naho bakina kandi kubona bataka kuri kigiye biragoye kugira ngo ubone umwataka ako ka mwanya urimo uramushaka biragoye rero akujya bajye kuvuga ngo bajye kujya kuzana ba bataka batazi nabo bakina cyangwa badaheruka no gukina wapfa kuzana Chabalala je niwa muho mwaka umwe wa mu mwaka umwe ariko ukamuzana kuko ni Chabalala twabonye umenyere shampiyona wanyuze no muri Rayon Sports Chabalala n'umwataka wafashe ikipe ya Rayon Sports kuko amenyere no shampiyona yafashije AS DO Kigali bigaragara buri wese ntekeza kwa kujya ujye kuzana abataka utazi naho bakina wapfa kuzana Chabalala Ngiye numva ko ikipe ya Rayon Sports yazana Chabalala kugiye kuzana abandi bataka batazi cyangwa bataheruka no gukina cyangwa barangiye badafite n'amakipe reje bazana Chabalala bitonde perezida wamukura ibyo bintu ntabwo aho ya Chabalala akureje Chabalala Rayon Sports yamwegera mukura ntago nabona ko afata risk yo kujya muri Mukura yaza muri Rayon Sports Chabalala yajya muri Mukura ntago yajya muri Mukura rose Rayon Sports ho si ubuzima wowe kandi uheruka Rayon ya kera oya si ya kera Chabalala ntago ari umuntu wo kuva Kigali agomba guma i Kigali rose Chabalala imyumvire twaze tuvuga n'imigenzereze ye abahantu kuko ari mu mujyi uyu ari mu kazi ni mu kazi ariko rose Rayon Sports ari mu kazi yabaye Nyamagabe uzi ko ari mu mwaka iyo Nyamagabe yiherukamo yakinye mu mwaka umwe imuzanye ahita zi Kigali ose Bugesera ni hafi hano ni hafi aba muri AS Kigali kuko leta ari hari ntiyamushaka oya leta faze leta rero nabo mushaka kandi rero ibwo yasanye bano bagomirimo n'ikindi gyararimo oya icyo giye wasanga no yararebaga ikavuga kuti reka kuko bonda bari harabo bari bafite bari kuri uwo mwanya bakabona ndacabara batamukene ariko simba na Chabalala azajya yajya muri mukurangara ikereyo Chabalala ikintu nawe uri umugi inama nawe uri Chabalala Chabalala arenze igihe cyo guhabwa amashyi oya ageze ku myaka rwose yayindi yo ku y'amavuta y'umugabo nimba ari ikijyanye urumva ko nta kazi ibyo bindi by'amafiyeri ngo abantu bavuze ko akaze oya ibyo ntabwo bireba ngo bamuhaye amashyi menshi cyane ku kibuga oya ariko ako n'umwarugari n'umukinnyi wakubanye ukera kujya muri Mukura kugira ngo yongere azamure urwego Mukura ari ikipe y'abakinnyi bapfubanye
Ako ifite nizo karite. Nizo karite irazifite. Oya, ubuse uno mukinyi uvuye Burundi wari bimeze wa sezo Burundi. Ako niyo kipe tubona abakinyi byanditse yaje muri mukura ikongera ikabazamurira. Yaje muri mukura kuko apfubye. Bamukongoza. Ako harimo nabakinyi byanga Kigali bagera ara muri mukura bagafunda bagera barakina. Muhagije yavuye Kigali byanze aragenda aba top scorer. Impamvu yagarutse Kigali. Evode yagiye byanze ikipe ya polisi yaramugaruye. Mukura nyibwo. Muvandi barakina yavuye I Kigali abantu bakarabye Kayumba Soter Alexis Ngirimana abo bose nabakinye ako twayifata ngo mu ikipe y'imfubi yabafuye ari ibyo ntiyagihora izitsinda ngize ku mwanya wa kane polisi ikinamo batarapfubye ize ku mwanya wa munane n'urugero ikipe yose wabona muri reyo usangamo abakinyi nange nafata muri yo context nk'abaye Mabure n'uvuze ngo ntagari kuvikana n'ikipe kandi Mabure nge ntakintu mubonamo nk'umudefenseri wakangisha reyo Mabure Nsabimana cyane Nsabimana agombye ko ari umuntu resport igenera ibyishaka bakumvikana ntimusuzugure ariko ntabwo ari umuntu wo kuvuga ngo nawe ngongo hari amafaranga gatari kwemera isi ya none nta y'umukinyi nagatubize Mabure Umuvuga ibyo byose ya none uyu munsi Aimable ugiye kumeza nta kipe nindi mushaka no mu gihugu. Oya nta ntuka bwe ngo nta kipe. Nawe tubwiye police gita mujyana pe kita. Oya nta gaba n'uso zakira muri police na pe. Ni uko na mikoro bifite zone za mutwa. Tukuvuga ikipe. Yazi kinera ruko zona. Turi kuvuga ikipe za muhi birenze ibyo Rayon Sports ya mugihe. Erega hari crise iri mu makipe yandi. Ariko bitavuze ko abakinyi b'abanyarwanda hatari mabeza kandi bahuba bagomba no gusaba. Kuko ntago wambwira ngo uyu munsi urazana umunye mahanga nk'uhe 30 Aimable nago gusaba 15 cyangwa 16 zimwime. Kandi ari umuntu uzi wagu kinaka hari ibyo atujuje yego ku rwego batumuziho ariko nanone hari agacire Aimable afite ke agomba kuvuga ngo standard yange ariko n'ubwo bapfaganga bapfaganga ukurikije amakuru heruka mbapfanga oya bari gupfa amafaranga makeya Rayon Sports ntiyashyireho uwo mukinyi arahaguma ntahandi afite urumva kuva Rayon Sports ibonye Omar Inyingi yararebye iravuga uti niyo batabamufite ahubwo bagabanye mu kanya inyingi yakinana n'umuntu witwa Mitwaza kuri Ax bayagabanye mbere mara shaka kwari wagabanyije ngo mbere yuko twerekeza muri nyamukandagira tuce no muzindi nkora izindi n'uko tutarava muri reyo nizo cyaka ko zirangira yego witwa uyu Ishimwe Fisto kare yagaragaye mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sports yego akina muri Sud yakinaga muri Sud yakinaga asoza amasezerano kigeze gutsinda muri Marine avuye muri Marine ajya muri APR Fisto z'umupira ajya muri Sud kigeze nange nabyumvise ko ashobora gusinyamo ariko yakoze n'imyitozo yigeze kora mu n'imyitozo baba bagisubukura imyitozo yakoranye n'abandi no kwa gatatu yarakoze n'ejo yarakoze ariko n'umukinyi udafite amasezerano y'ikipe ya Rayon Sports bari mu biganiro we baramubwiye ngo ngwino ukore n'umukinyi uje muri teste muri reyo yaraje ari gukora teste cyane none niwe mukinyi wari urimo udafite amasezerano ntiwamuzi se Fisto baramuzi ariko se bamushidikanyagaho kuko nekeza kureje buryo umukinyi udahise w'amasezerano ukamubwira ngo ngwino mu myitozo ifite chance utazi Rayon Sports iri mu kibuga yonyine kuri aba bakinnyi kuko ari Kigali na Kigali nta muntu nta kipe yindi hari ishaka umukinnyi igomba kubakora ibyishaka yabahe ebyiri yabahe eshatu iraza kubikora barasa nk'aho ari bo bashaka ariyo ifite ifite izina ryayo sibyo ifite umufana wayo ariko nayo nta mafaranga ifite abakinnyi rero barayishaka kuko nta handi bafite ho kujya nta esi Kigali ishaka umukinnyi nta Kiyovu ishaka umukinnyi nta polisi ishaka umukinnyi yarujuje nta aperi ishaka umukinnyi irahari yonyine ifite uburenganzira bwo kwicara ikavuga iti hagati ya Prince Aimable Faustin Usengimana Bayisenge Emery n'abandi n'abandi turahita munde nabonye Emery Bayisenge n'umuntu witwa uyu wundi bakenera muri Nuze muri Gormahia uyu wundi munyarwanda papi ntabwo bajyanye na Nuze na ntabwo bajyanye muri Tanzania gukina Sekafa ntabwo ikipe bajyanye ntabwo bo barimo soma na papi na Emery Bayisenge ubwo aho ni turaza kugaruka mu yandi makuru Ishimwe n'undi na manager we bavuze ko ikipe Rayon Sports uyu munsi nirara bitarangiye ngo bamusinyishe araza kuba ashaka kandi hano yerekeza bamuhaye iritumatumu bayihaye iritumatumu Rayon Sports amakipe yose arimo arasubukura imyitozo ubu nimba ikipe Rayon Sports nta kiremera kuganiza ufite ikihe cyizere se cy'uko izagusinyisha ugomba ahubwo kuhita ujya gushakira ahandi kugira ngo urebe ko wenda wahabona akazi Rayon nayo ikintu igomba gukora ni igure abo ikeneye ibajonjoramo hakiri kare Shema ataragaruka ngo Kigali igire abisinyisha ko nk'abo ba Fisto bamenye ko ubuzima buhari
kwanza bayingana Innocent harara bavugishije niba bari bagiye nayo byo yijeje gato ya Kigali abakinyi bose yabatwara kuko hari nabakinyi banze kugira andi makipe bavugana bari kuri waiting ya ICD Kigali yarabyuti mwemwe mutegereje uko byagenda kose hari kizakorwa hari abakinyi banze kujya kuvugana n'andi makipe bategereje ya ICD Kigali harawe yavugishije mwibanga basoje mu yandi makipe yabyuti mwemwe mutegereje tuzabasinyisha ubwo muri Rio Sport na makuru warufitemo Sami nayo ngayo okay dukomeza dushimira abafatanyabikorwa Regis ari nako twitegura ko Sam Karenzi tunyuza mu cyumba kibanga niba ari kirimo twerekereza muri Seka hamwe na Parity Solution Hardware Limited bafite kizinyamwoto kumuntu ukeneye kizinyamwoto kuva kuri kano gato umuntu agendana mu modoka mu rugo rw'umuntu se kuzageza kunini zizimya amasoko n'ama etage nibo bazigira nizashizemo umuti cyuzizana bazikore neza abitwa Parent Solution bazikore cyo tari feeling bakora ku kinamba ku Isano Plaza kuno muhandu jya itexirwa ariko sinakizamye to gusa bafite afite imashini zivanga amarange ibigo barize za ndaza kubibaza ndaza kukubariza bafite amapine meza ya sunote kabisa hamagara iyi nimero bakurangire 0785686 12 nabagabo cyane pepepe abantu buka kuza kota muri sauna yitwa Zone Fitness iri mu mugi isukuye kweri kweri hano kuri Feruje zo kwagasasira mu mugi hara rwose kuri Feruje hari kugera mu kavuta ahantu ni burayi ukandagira kuri tapukije no kwika ntahandi hanongera gukandagira kuri synthetic bafikira na Zone Fitness rero ya gym ntibahenda abafite ubukwe mujye luxury garden Norvege hari ahantu ugeze ku gasoko ka Norvege ibintu ni barabara kabisa luxury garden barabara ok kandi ni metero 200 abari mu gikoni bo ndabizi barimo kuvanga chico tomato n'ifi n'inkoko urya ibyo chico tomato igura 50 hose murahahira ikirungo cyiza cyane Airtel mukoresheje zira smartphones zayo ariko abantu bafite amamodoka ya nama moto ya nyuma ya 2011 nimuzongere guhendwa kuri essence itaramba igihe kirekire mu modoka zanyu oya ngo uyu munsi 95 ngo uyu munsi rero iraza kwigaragaza Fiston ngo baramusezereye Fiston ntari tumatumuka baramusezereye Haruna na Cedric Amisi araza umukinnyi umwe muri bo Haruna Agati Haruna na Miss Cedric Chabarara bazaba ari umwataka wa kabiri hazaza n'undi mwaratitiza umujyi uyu munsi muri reyo cyane ngo haraba akantu nahoze mvuga mbona banashyiraho nabona hari ibintu byinshi byagiye bivugwa ibi ni ibyifuzo by'abafana ariko ubuyobozi butagombye kurenza ingohe niba abafana bagiye muri groupe yabo wenda irenga abantu 500,000 bagakora akantu kerekana ko nana ashobora kuba ngo yagarutse muri reyo nubwo atari ibyo bitabaye ariko ari icyifuzo ni icya kintu cyatuma komite ibubana neza n'abafana bayo ugakora icyo ishaka bashaka byazanga bikangira hamwe ntaba ari wowe biturutseho mbese urambwira ko bavuze onana aragarutse na Cedric ubu nkanjye wenda unenga ritayadi namunenga iki ntacyo so kuzana umutoza gusa ubundi ikibuga bakakiruka ntabwo abayobozi b'amakipe niba arije niba ari Rikari niba ari Samira cyangwa Karenzi ntabwo yanga ritayadi yanga imiyoborere n'imigenzereze ya ritayadi muri reyo ibitaganisha abantu ku gikombe ubonye ariyo nzira nta kindi rero hari ikintu nikundira cy'abafana ba Rayon Sport nano kuri YouTube baba barimo babyandika mwamwaye aguza abakinnyi ukibaza jyewe mwaye ariko wowe nk'umufana wa Rayon akakugurira abakinnyi hari ntubu byungukiyemo njyewe buriya kumwara ni birambera cyane ndanabikunda kuko yaretse kunze ngo mwamwaye ngo ndi kubaza perezida mukuru akadasinyisha Chabarara nagire vuba rero mwe mujye mwinjoye nk'uko babaguriye abakinnyi bakaze hanyuma twe mutureke tumware rwose twararwiyambitse bari kuvuga ko
Tesporo yaguze oya ni bisanzwe niko babigenze niko bavuga eh eh murajya hehe ko ritada guza abakinyi murajya hehe ko ari buzimare ibyo ndabikunda cyane ni cyo at least wabishimye uvuga uti ikipe yange yaguze sibyo cyane ibindi rwose twebwe urubwa ruratubera tuba twarabyakiriye rwose buriya bitugwa neza cyane nk'ubu nka Kiyovu ikemuye nk'ibibazo bagahita bavuga ati Regisi yihoye iki teri mashya yarura iki bagahita bakemura ibibazo kuva ibyo bivuyeho kumva bahita batangiye kurokirita kandi intwaro nzima nagiye ku matche zabo nta muyovu wajya uhantu ubwo bajye basanga ku kibuga nahageze twerekeza muri apel ndabona mugenzi wacu Samir Silvestre ukorera BNB hari ibyo atubwiye kuri Singida Black Stars iri bukine na apel ati habayeho Singida United imwe abantu babonye sugira arimo gukora imyitozo muri Gorilla n'uyu munsi ko yayihakoze bimeze bite sugira ubwo ntiyabagiye kugaruka nawe mu kibuga ariko arabakinye n'undi bagomba kugaruka umuntu witwa sugira umuntu witwa Tuyisenge Jacques ariko n'umuntu kandi Jacques nakubwiye niba ari no koko mwaramwibonera oya arahari kuko hari imikino yiruka mu gihe cy'agaciro reje hari imikino yiruka y'agaciro yarayikinaga ku mumena mutanze amakuru atariyo ntabizi ubundi excuse aya ragenda kagaruka ajya hariya ariko barahari ari tayari se nawe kujya muri career ya coaching playing ari tayari guhembwa mu madorari oya shaka gusanga agishaka akagihembwa kwa mbere wa nyimba gikene kugatera mu kibuga nabyo cyane zo kigeze mu kiciro cya kabiri Tuyisenge n'umuntu wo kujya muri Dax uri kuri kinga Tuyisenge muri Dax amakipe hano mu Rwanda menshi nimuko na gasogi kiza abantu bango ni gute muri kinga ngo gasogi muyigeranya na reyo mugira gute ariko byahura ku kibuga ryo ntiyitsinde bahura na Kiyovu ntiyitsinde aperi bakadimburana n'abari kudimburana abantu baza kubona ko bishoboka okay ubwo twerekereza muri aperi FC nini mbabwira kuri Singida Black Stars ya ndabona yayisobanuye ngo habayeho Singida imwe yigeze gusinyisha barusheshe ngo na ba Dani Usenga Imana yeburwaga na senateri Senga na ministre Mwenguru Chemba yeye amafaranga menshi yari ayo umugi ikipe za kuzamuka Mwenguru Chemba ministre w'imari muri Tanzania arayifata ayita Singida Big Stars izamuka mu kiciro cya mbere 2021-2022 itigura abakiri bakorewe barimo bakagere Medi ni Singida n'undi bagiye bahindura amazina yitwa Fountain Gate iza no kuba ihepfu ubushize yaguze abakiri bakomeye ba Elvis Rupia wari top scorer wa Kenya na baca ke ko bumvaga bazajya mu matsinda bisanzwe bakomeye n'ikipe yitwa Future FC mu Misiri aba bafite ikipe y'abagore ya Fountain Gate Princess ntibabyumva batangiye kugabanya amafaranga minister ahitamo kuyibagurisha ariko abakinnyi yeye yaraguze benshi arabatwana muri ihepfu ubu rero ihepfu niyo yahinduriye izina yitwa Singida Black Stars yahise yimukira muri Singida ni nundi ni imwe nimwe agarebye ahubwo niyo yagiye ihindurirwa amazina twerekereza muri APR FC kabisa iri bukine umukino wayo wa mbere ku isaha ya saa mbiri z'uyu munsi saa mbiri isaha ya zongera muri Tanzania saa mbiri zo mu Rwanda itangazo rwose yongera nditange ku bantu baza marakana utaza kare akabura aho yicara ni akazi ke ntakurenganya abantu bashinjira ku bijyanye n'abafana bayobora neza ubabwire ko baza kuharebera ero na Sekafa na Sekafa wicaye neza ufite icyo kurya no kunywa ushaka abo bantu rero uwo tutamenyereye turaba twegetseho urajya winjira tubanje kumenya n'uburu ujye utugendera n'ubusanzwe ibyo bintu ariko ntabwo mbishyigikiye muri none se umuntu azageze muri bizinesi none se uje bwa mbere akaba azahaguma we agutwaye iki aze kare rero bareke bose baze kuza cyakoze wa mugani bareke bose baze kuza ariko ibyo bintu ntawe byawe rero niba abantu bari bukugane wateretseho baze kuza bisange ariko baze kare hari abantu baza zibura ibiri ahubwo uvuga ngo hari abari buze bakabura umwanya abatinda baraza kureba match bahagaze ibyo byo sibanga hari abantu baza kureba match bahagaze abo bantu baza ko ari benshi ni benshi pe
Sam Karenzi cyumba kibanga kimukiye i Dar es Salaam hari ku butuvuga na wowe uri Kigali mu Rwanda yoberaho marakana yahoze aho marakana yahoze barimo kubaka na IT club ya marakana n'ubundi kuzaba ikomeye nitubona ubushobozi ariko bizabigoranye ariko ni club byumve na IT club izaba ari ya mbere maze igihe bahyubaka intekeza ko iri hafi kuzaboneka kuzaba ari IT club ya nyayo buri gikondo ntayo twagiraga yenyewe ya indi yujuje ibisabwa bayobore ubwo rero saho ngaho abajyayo mujya mubona ko mugereho mugasanga harafunze mugasanga harimo imirimo yo kubaka ariko haba hanafunze kuri portal ntiwakwinjira ahubwo marakana iri igikondo hepfo ya ribu ubwo nuko ngo ni hepfo ya merezi ya mbere ukatira ku gahanda gatambika hakurya y'abamethodiste nuvuga ngo ni munsi y'igipangu cyose cy'ahantu hahoze hazwi nka ambassadors haraganda kibibuye niho ukatira munsi yako ugenda metero 20 ugita ubona amamodoka ahantu aparitse na portaye nini cyane irangaye ubona hirya nyine uhita wabona ko ari ahantu hanini cyane ubona za kontwari imbere hiryo ukinjiramo n'ahantu hahumura hasobanutse magnifique yari yanyijeje ko azaza gufata amashusho yaho ndacyamutegereje n'ubu ntaguramo uruga ko yambwiye ngo nkubaze nimba bya bintu bihari ngaze kuza bya bintu uruga yashakaga cyangwa yahariye birahari yambwiye ngo mbarize regis ati bya bintu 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 bya bintu